Kwa gatanu kwezi kwa cumi makumyabiri na gatanu biri makumyabiri na kane. Uyu ni umunsi wa 2029 w'umwaka muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Isezerano ry'umunsi. Iminsi 40 nirangira. Hari idirisha ry'imigisha rizakinguka ku buzima bwawe. Itangirira 8/6. Iminsi 40 ishize no wakingura idirishya ryo mu nkuge yabajije. Imana yakubwiye ngo tangira ubare kuva none kugeza mu minsi 40 ngo hari idirishya ry'imigisha rigiye gukingukira ubuzima bwawe. Ndagusabira ko ibyo Imana yagambiriye kuri we nyuma y'iyi minsi iryo dirishya rizakinguke, imvura y'ijuru ikumanukire, imvura y'imigisha igutembeho. Imana izagukorera ibirenze wowe ibyo utekereza n'ibyo wibwira, kuko iki nicyo gihe Imana yavuze. Ya minsi 40 nirangira, uzitegure kwakira ibikomeye, uzitegure guhura n'ibitangaza byawe. Mana nagushima ko iyo uvuze ubikora kandi iyo utegetse biba. Natwe abagaragu bawe waduhaye izo mbaraga zo kuvuga bikava. Ndagushima ko iminsi 40 nirangira kuri mwene data agiye kuzabona umuryango ukinguka, idirishya rikinguka, rigakingukira ubuzima bwe akabasha kuba umugisha wa benshi. Niwe watoranyije, niwe wahamagaye gufasha benshi muri bibiri. Komeza rero umwiteho, umuye kwihangana kugeza iyi minsi irangiye. Ni mu izina rya Yesu Kristo twizeye kubikoze kandi twumvishe. Amen.